Igenze, ni ukuvuga ngo dutuye munsi y'uyu mukingo, duturanye n'abaturanyi imodoka yaguyemo, ni ukuvuga ngo tugiye kumva twumva ikintu kirasekuye. Ni ukuvuga ngo noneho mu gutabara nibwo tuje kureba dusanga ni imodoka yarenze umukingo imanuka hasi mu baturanyi. Ibyo ntabwo twabimenya yuko ntawamupimye kuko yahise yirukanka, ni ukuvuga ngo twahuye arimo ateshaguzwa, arimo avuga, abona yikoreye amaboko, ageze ku muhanda hepfo ahita yirukanka. Action. Ubundi ukuntu ino mpanuka igenze, ni ukuvuga ngo dutuye munsi y'uyu mukingo, duturanye n'abaturanyi imodoka yaguyemo, ni ukuvuga ngo tugiye kumva twumva ikintu kirasekuye. Ni ukuvuga ngo noneho mu gutabara nibwo tuje kureba dusanga ni imodoka yarenze umukingo imanuka hasi mu baturanyi. Mu kumanuka mu baturanyi hari harimo abadamu babiri, harimo n'umushoferi. Umushoferi tubashije guhura arimo aragenda yivugisha, ubona ko yataye umutwe, ariko ntabwo twamenye ko ari we mushoferi kuko ageze mu muhanda ahita yirukanka. Noneho mu kuza kureba abantu imodoka yaba yahutaje, twasanze harimo umudamu umwe wari ufite umwuka arimo aravuga, ubwo babashije kumukuramo, ariko uwari wicaye inyuma we yapfuye, bamukuyemo imodoka yamujanjaguye, bamukuyemo atagihumeka umwuka w'abazima. Imana imwakire mu bayo. None iyi mpanuka mukeka ko yaba yatewe n'iki? Iyi mpanuka dukeka yuko umushoferi yaba yakase nabi cyangwa atarebye aho umukingo waba ugarukira, akaba yakwisanga yaguye mu manga. Biravugwa ko ngo yaparikaga hano, ngo yaratashye aje guparika, byaba ari ukuri? Ni ukuvuga ngo uko uwo mudamu wabashaga kuvuga yavuze yuko yari abadepoje batashye, umudamu arababwira ati ngewe nimunsige hano hafi, ahasigaye ndahagenda n'amaguru. Noneho umushoferi mu gukata nibwo yisanze yarenze umukingo. Twumva ko hari abavuga ko ashobora kuba ngo yari yanasomye ku gacupa. Ibyo ntabwo twabimenya yuko ntawamupimye kuko yahise yirukanka, ni ukuvuga ngo twahuye arimo ateshaguzwa, arimo avuga, abona yikoreye amaboko, ageze ku muhanda hepfo ahita yirukanka. Kugeza na n'ubu ntarafatwa. Ntabwo tuzi irengero rye. Birababaje. Uyu nyakwigendera yari ari mu gihe kingana cyangwa yari afite imyaka ingahe ugereranyije? Ntabwo nabasha kuyimenya kuko bamukuyemo dusa nk'abahunze tutari aho hafi, ariko yarakiri muto cyane, ntabwo yari umukuze cyane. Amazina ye ntarabasha kumenyekana. Ntabwo turayamenya, buriya polisi iri gukora investigation iri bumenye amazina ye. Murakoze cyane. Reka tubashimire. Tugiye kumva twumva tugiye hano hepfo ngo Arasiya meze bite? Koza uriya mudamu uri kuvuga baramuga ati ngiye musiga hano hafi ngende n'amaguru. Oya yari arimo akata, ni ukuvuga ngo yari atwaye abantu babiri, aravuga ati ngiye mungeze hano ahasigaye ndahagenda n'amaguru. Mu gukata rero niko yahise yisanga apfiriye. Hano baherutse ngo no kuhafatira imodoka ngo bari barinze, baraje bayiparika hano, imara igihe nyirayisanga. Twe twari tuzi ko ari umukanishi wayihasize. Turi kumwe. 0507 wa mujama Eliana yanditse RAI ni RAI 057 Q ngira ngo 057 Q. Ariko ino modoka ivuze nka bombe, njye ndikanze. Impanuka gutya uko yamanutse. Ariko ririya vumbi riri ko njye nari ndi hano hejuru nkahita mbona ivumbi riratondetse. Riri kuri parking ruguru. Hano ni hariya kuri dushe. Ambulance igomba kuza. Ariko cyangwa ngo muzamuke mukabyanga, dukoreshe imbaraga zindi, mwakwihanganye mukagenda. Iyi ndayiguha. Thank you. Ndayiguha. Twagiye, twagiye.